Mama, wampaye agati nakikotorera. Kwakire na Yesu inzoga, ubundi inzoga amazi yonyine. You know it is young kid. Nari mfite urwarwa rwanjye mugacuma ibitoki, ninjye wabiciye ndabitara. Uwiteka niwe uzi kuko navunitse, azahera kwambabarire. Urwagwa, urwagwa. Wampaye agati nakikotorera. Kwakire na Yesu inzoga, ubundi inzoga amazi yonyine. Ubundi ko muvuga ngo mwebwe ngo nta nzoga munywa, ubundi mwebwe muyashyira he? Ayacu tuyashyira kuri banque. Kore banque ya sose? N'iya leta. Ni iya leta yangira ngo ni iya wowe. Shakira agati nikotorere, nta kindi tuvuga. Reka ngushakire agati, ariko ugabanye akamo nawe ndebe ibyo byondi kotora. Yanyagiye nawe urazana ibintu by'ubugoryi nyine ngo bya pasiteri baragaswe. Urandorera njye mvura yanyagiye natwonje, nawe karazana ngo ibintu bya Yesu yaraje, yaje hehe? Urabanje. The blood of Jesus. I'm very kugenda. Urakoze rasta muhungu. Na amunsi nakora. Ese icyo ni igice ufite mu ntoki? Iyi ngiyi ni Bibiliya yera. Iyo ni iki? Ni Bibiliya. Ushinwa cyangwa iki? Cyangwa uri shitani? Shitani nitinya Bibiliya. Yewe, ndakwiyamye icyo kintu kinkoze. Ubundi iki kintu uzi icyo ari cyo? Ubundi ibyana byose by'iki gihe ni uko byabaye. Ubundi mwakwemeye mu gakiza mukajya mu gakiza nkacu. Kirundake gahunda kagiye byanjye. Erega natwe twari tumeze nk'uko, ariko twagiye turakizwa, tuba abera. Abera, abera, abera iki? Komana usa n'igikara nkanjye sha wowe zimwe. Ndahonda kuno, reka nkureke ngo wowe twashika tunarwanya dupfa ubusa. Amuginga imbwa z'iki gihe zose ngo ni abapasiteri, ngo ko ni ukugira ngo n'amaturo y'abaturage baregenda. Umwana umutima ukeye. Ah, bayijyane, bayijyane mu mwanya. Ah, se bimeze bite? Ni sawa, ni sawa. Dore mba ndi mu karira mwanjye abaza mwe. Abo ni Ko ngaho kwita Isongo Oji. Oji, oji, ese hano. Ni mwe nyine. Baba, oya. Bamwe bayita bayimura mu rundi rurimi bayita kirabiranya. Irabiranya nzogeje hano. None. Ese ntacyo banza shaka kamaze nishishaka muvana. Ikihe nariraza nteko bene ko turi abanywanyi se nakwemeye. Karanyongeka wa muntu we. Nta ibi ryako dara. Akanagarukaga ku bwaha Habyarimana pe. Yego. Wajeho n'igikoko ndakata. None niko bigendaga. Acurura pe cyane ishaka cyane se imvura yanyagiye. Nawe nywa sha muvana. None se mwana nkurebe n'ibiki? Rero nkoresheje. Shaka kamazemo kabisa, nawe nabyangarira uranyishyura. Akabara wasenze Imana uburoshye bundi muvana. Ariko se bana mugani muri turi abanywanyi. Turi abanywanyi. Sha muvana, iyo Imana nyifashiriza. Ni ukuri turakundana pe, ntabwo tureshyanye. None se mwibarize. Ehe. Ndabona uturutse muri biriya birumbo byanjye ngo ni umugore, ubundi usangira mbura mugore ihari. Ntabwo mbizi sha, jya kureba ibyo nanjye ngiye kureba iby'iwanjye. Tuzaba tubana ikindi gihe. Shatega ngende nisanga iriya mbura umugore ihari ikanzana ubushyushyu, ndahita nyishoti titayi wabigwamiko. Ntiyashaka kwica wanjye ko namwirukanye. Njyewe Natani, njyewe mvuge, njyewe ndivuga habona. Njyewe ndivuga habona, njyewe izuba riva, njyewe Natani akabara. Urukundo ngukunda byariwe. Noneho se, noneho bigenze gute? Izi nzara ndabona nyiramuyi. Ariko nibutse hari akantu batwigishaga muri primaire, bakunda bakoresha ariko hagati mu kizami baduhaye multiple choice. Niyengeye cyangwa se niyengeye, Imana irambwiye ngo niyingiye. Imana ntabwo yambeshya. Ubu nyine niyiye nitembagare iwanjye. Imana imbeshya. Hano se hari isazi, hari inzuki nazo ziribunza pe. Akagwa kararyoha. Imana yamaye uducerere two kuguraka umutima wanjye n'umutuye kuko yewe ubu ngubu nk'ubu n'abandi bajyane kubese hasi se ararumye guhabererekera ku buryo nari bubashe kwikubitamo. Ndabakunyekeye pe, ndabakunyekeye. Ariko Mana yanjye, ubu uzi ko na mituweli ngira, Mana yanjye. Batari umuhungu wanjye, batari umuhungu wanjye. Mbwa ntabwo izi ko nta cy'urugura ngo bisumbuye. Ijosi riragira gutya rigapfunyura rikagera hasi urutugu rugapfunyura. Tuza shafashe ahangaha nkwereke gahunda nkuzaniye wowe. Uno munsi nagushatse kuko ni umunsi mukuru noneho. Ndashaka sinafata ibintu yo kuba uciraguramo se nabifata. Hafi bire kugira ngo kuko uno munsi ari anniversaire yawe. Anniversaire abandi babazanira za kado, bagakata ibiki byose, bakarya katu, noneho ngo ibi nibyo unzanye. Ubundi ntabwo ubizi. Urwunge se rwunze bangahe ko ntarumva uwo rwunze? Njye nanuze ntabwo rwatunze. Wowe nande? Na pata na Natani. Njya mbona muhora mupfa akantu kadashinga ngo murapfa ngo akabuzi ko mu rubibi rwabunze hehe se? Ariko iyo tubonye urwunge twiyunga. Vuga ati shayi imburamukoro z'abagabo niho zihurira. Aje hano, fashe. Ngo niho munywera. Ashaka ko ibyo urimo we reka manze ngere mu Rwanda ko nta bintu wangiza. Ihute dore hafi yo kugera Korozini aho tutazongera kunywa amazi. Ibyo mba nahashye urundi ruhungu wanjye rugira inda, reka manze ngere inyuma y'urugo manze ndebe ukuntu bimeze. Ukubeshya njyewe ikintu mbonye cyo kuva nakareka inzoga cyamaze gutera imbere, maze gutera imbere pe, maze gutera imbere, maze gutera imbere. Reba nubatse kadesite, ikoti mba nambaye inkweto, mba nambaye inkweto, ari umugore wanjye. Yarantunguye, ariko ntacyo nayo, ariko nayo ni iyanjye. Noneho ipantaro mba nambaye, noneho ipantaro y'abasirikare. Wowe uzi ko ino pantaro iba hakeye sha? Yewe, kuva nakareka inzoga maze gutera imbere. We Patani, vayo hano, vayo hano Patani we. Patani, Patani, ko naguhamagaye inshuro zingahe ubundi wambwawe? Iye, gabanya man kunyiyabizaho, numvise unyiyabiza ukuntu. Mwamiza ukuntu se? Ndakwabiza yewe, ndinka. Urenze inka mwana, utanyibagiza. Numvise bibaraguza ngo sikwatetse, nari guteka ibyo utahashye. Hanyuma nta maboko ugira. Ubundi wowe waretse inzoga, reba nk'ibyo bikweto uba wambaye, ibipantaro, kimbabaza ni kimwe. Ni igiki se wacyana? Nifitiye inana niteretera, none ubu ngubu izabona sebuka ufite ibikoti, ibipantaro, wowe ubusebya mwana, wowe ubusebya. Umva rero, icyo cyana cyawe gikeka niba kitanywa urwunge. Umwana wanjye arakijijwe mwana. Ubundi se jyewe sibye ko wampaye bino by'inka nabifata, wagira ngo njye ndabinywa? Hanyuma ayo ukorera uyashyira he? Ayo nkorera? Kutanywa. Ngenda yabika. Ubundi reba nk'utwenda mpamagaze, si nk'ibi bikoti by'ibishati mbona wagize ukuntu, ibipantaro byombi. None se iyi pantaro ntabwo uyibona? Iyi pantaro ntabwo uyibona? Nyibona mwe. Iyi pantaro. Cyakoze umaze gutera imbere, usigaye wambara boxer nzima. Yego, igihugu cyanjye cyose kirashimye. Ubundi n'iyi ngiyi nayiguze hahandi, ariko nyine nayiguze nyibana n'umugore wanjye. Nagushinyaguriraga, iyo se ni boxer? Akaringirwa boxer? Umuntu w'umugabo yambara ikariso ngo ni boxer? Ntabwo ari cyane mwana wume, nawe wacana uzi ko waneza abantu, ariko ubu ngubu Ubundi iyo bavuze boxer wumva icyo ari cyo? Ariko uzi ko nanjye sigaye ndya ibyana? Urya ibyana se? Ubwo ibyana wabona urizana, ubu inda ntizijejeta mwana? Oya. Ah, baba we viye, wenda kuzi mwana, woga kangahe se mu kwezi? Pfu, pfu. Undi imbwa yanjye irimo isuzugura. Ubu ngubu bagize abaturanyi batwumva urimo usubira kuri ayo magambo, Abo ntabwo basuzugura, ariko uzi ko aba nta muntu usuzugura sha. Ngende imbwa se? Noneho niba utari imbwa bazagushore. Ahubwo uri garanda imbwa. Eh? Uri umukuru w'imbwa, niko nashatse kuvuga, ahubwo utanize ntiwabimenya. Ariko ino mbwa ra, mbwa uriya wabanza akayikocora niho yagira imbwa. Byora umusega. Reka manze ndebe ku rwunge rwanjye hasi, maze ngo nkubitire umushenzi urwana rwanjye barwasuzuye. Gerageza se urebe ngo wabyaye igisamagwe, ntureba niba mba mpagaze, ariko ubusaza. Ndavuze ngo pfukama, ndavuze ngo pfukama, ndavuze ngo pfukama, ndavuze ngo pfukama. Igisaza ntamwe bitabyumva, nkwice jyewe. Oya mwana wa. Amasezerano tugiranye ni ayahe? Nyine nawe ko mpita ndeka inzoga, ntabwo nzongera rwose. Utongeraho indaya, ongeraho indaya. Kuri nyine ni ukuri. Uzajya uhaha kangahe ku munsi? Inshuro zose wifuza wa mwana wanjye we, ni ukuri pe. Reka nkubabarire, ariko ibisaza nkamwe muba mukwiye gukosora. Zose nzaza nzikaha buri munsi rwose, ndabyemeye. Undi ibyana by'iyi minsi utazi izina narashatse, azi narabyaye, ndabibonye. Ira ibintu nkoreye ntabwo izongeye kuza mu nzu yanjye. Reka manza nyisenye mpite njye i Kigali. Jyewe ntabwo usiga mu nzu yanjye niba yubatse hari amenyo. Inzu yanjye yanduye.